Alright, ni rwatubyaye injira ngakarimo twabanje kubona njya mwabibonye ko kare karimo nyine aba bagabo twakiriye kuri uyu munsi ariko reka tubanze tubakire noneho by'umwihariko muri depo. Majwi ya. Mukomere cyane. Yego, mukomere. Mumeze neza. Bashaka ko babanza mu majwi cyangwa tubanze tumenye makuru ese ubwo umuntu wese umushyira. Oya, ijwi, oya, ijwi rivuze na. Ndageze murashaka ko bahite bahuguza. Oya, nabyo baraza kubikora ariko iyo uvuze ngo turabakiriye nabo bagomba nyine kuvuga. Eh, mumeze mu. Medi fresh. Ndabwo niwe ni murugo aragarutse ni murugo ariko arabantu twakiriye bwa mbere kabisa. Ndabwo naba bantu batangira batubwira none byumwe. Murakoze cyane. Gira ngo mpereye ku mu papa wacu bamwita MPC Padiri kabisa. Muhanzi uri kubizama neza cyane. Uri hagati nawe mu Rich Malik. Umuririmbyi mwiza cyane. Kabisa. Akaba iri tsinda rero muri groupe kuko njyewe maze kubona mu ndirimbo mugiye gukorana indirimbo maze kubabonana ibihangano birenze kimwe mukorana iri tsinda wenda reka ndibaze umu papa wanyu rimeze gute MPC Padiri arya ni MPC cyangwa MPC se kavuye na amazina yanjye bwite nitwa Munyabugingo Pierre Claver na si no ya Padiri rero kabisa iyo tuvuze ku itsinda ryanyu twamenyereza Dream Boys tumenya Urban Boys Active Again n'ubwo zigenda zisenyuka zose ariko kugeza ubu ngubu Padi iyi ni groupe bihagaze gute ntabwo twayise groupe twayise crew rotio crew rotio ni ijambo ry'ikigereki kirivuga gatatu rotio crew none ni crew y'abantu batatu harimo Padiri harimo Marik hakabamo na WN ariko impamvu twabyise crew ntitwabyita groupe buri muntu ashatse yakora indirimbo ku giti cye ntabwo ari ngombwa ko indirimbo zose tuba turi kumwe hari izo tuzajya dukora na turi kumwe ariko nanjye nishaka gukora iyanjye nikore na Marik nuko na WN nuko niyo mpamvu twabyise crew rero ni ikintu cyiza kabisa nangize ngo ni bya bindi byo kuvuga ngo ni groupe kabisa ngo ni indatwara ama groupe twagiye tumenya ariko nyine birengero nyine twararibuze WN tubonye zimwe mu ndirimbo cyangwa se tumaze kubona indirimbo yawe ubu kugeza ubu hari iyindi mwe mwakora na mwese cyangwa mwese ari gukora ku giti cye nkuko agira bivuze kuri ubundi nicyo bivuze bagera igihe tugahura tugahuriza hamwe mu ndirimbo tukagira ari igihe cy'umuntu akora indirimbo ye ku giti cye kanyeso ni ukuvuga ngo hari izo duhuje nyinshi hari n'izikiri muri studio n'izasohotse ndetse n'izo twakoze buri wese ku giti cye ubu nabazaniye indirimbo nshyashya bayita Love Me ni kumwe na Marik na Marik nawe araza kubabwira afite indirimbo ye nshyashya Padiri nawe iyo turi buganireho cyane kabisa hanyuma njye ndaza kubaza Marik aba bantu bara mu bigaragara ni abantu bakuru mu myaka yawe wibonye ute kwisanga mu bantu mutari urubyiruko kimwe mutumva ibintu kimwe murakoze cyane twarahuje iyo abantu muhuje iby'imyaka bivaho ahubwo mukareba ikintu cyabahuje akaba aricyo muhanga amaso nibo bakubwiye ngo uzaze cyangwa warabibasabye ati wenda munyemerere turirimba ukuntu twahuye WN twahuriye kuri studio afite studio yitwa James Record niho twahuriye umuproduce ukora muri twa Sano Panda we ni umuproduce wanjye since forever noneho mpura na WN we twari tumaze iminsi tumenyanye then later na MPC aza kuza kuri studio gukora indirimbo aramubwira ngo ushobora gukorana indirimbo n'aba bantu bikaba byavamo ntabwo se bandi nta nubwo twatuziranye uyu n'uyu ubwo WN ashyiramo rap mu ndirimbo ya mbere twakoze nanjye ashyiramo ibyanjye ndaririmba n'umusaza ashyiramo tubona bivuyemo dukora n'izindi nyinshi nuko twahuye kuba bandusha imyaka dukorana nuko duhanze amaso icyo turi gukora kuruta imyaka akarimbo mwahuriyemo ka mbere mwakise gute indirimbo ya mbere twahuriyemo
rwatubyaye ya ndirimbo ya mbere twasohoye ni rwatubyaye ariko ndirimbo ya mbere twahuriyemo ni ndirimbo y'Imana twasohoye aho mu Imana niyo ndirimbo ya mbere twahuriye turimo turashima Imana nayishimaga se kuko mwahuye nayishimaga kubera ko mu gihumeka twayishimaga kubera ko ikwiye gushimwa ndabyumva reka twihuta cyane tubanze indirimbo ya Double N nuko yabivuze nshyashya akarimbo kawe wakise gute bro nakise Love Me indirimbo ni Love Story akarimbo kajyane n'urukundo byabayeho Ah, oya, ntabwo byabayeho. Mbandi gusaba umukobwa, mbandi gusaba umukunzi, please wamfasha tukakunda na tukabana. Ya, nagafatanyije na Rich Malik. Kabisa. Reka tukarebe twihuta cyane muri The Play kuri BTN TV. Tugaruke mu kanya gatoya, duhita twakira noneho itsinda ryose muri rusange. Kuko tujya kureba ibihangano bitandukanye. Turaza kureba Rich Malik, turaza kureba MPC Padiri ndetse na Double N muri rusange turaza kumenya byinshi cyane dore ko hari rumors ziranze kuri Rich Malik ndetse n'ibibazo nanjye ubwanjye mufitiye ku izina ryanjye ndi mu bubaza ibintu byinshi cyane izina ry'agatara ryikipye mu byara byo mu Tanzania reka twita cyane duhita twigarukira kuri BTM TV Trezor Right, njambo wabumvishe rero abasore kabisa babikora neza barimo bazamuka twose tuvuga ku bintu bijyanye n'abantu bagiye muri Afrima Awards avuyemo umunyarwanda umwe wenyine ari we The Ben tuvuga ko kenshi usanga iyo abantu bagenda bakora mu kintu hagenda havamo generation zigenda zibikora neza kabisa courage reka twayibonye indirimbo kwanza turabona na feedback ugomba kura kuri social media tukamenya byinshi kuri ino ndirimbo abantu batwandikiye kuri social media zizo ziri kuri club ubundi turasoma ubutumwa bwawe kugufi ni ariko batukiye mu producer ninde wakoze audio Oh, ni Sano Panda. Sano Panda. Yeah. Video. Na director MK. Mwana muto cyane ni kumiza monez. Turuka muri GMC Records. Kabisa. GMC ni yawe. Aya, ndo mukozi. Ariko numvise umuntu uvuga ko kabisa. Ngo niho bahuriye. Niho bahuriye muri studio yawe. Ahubwo ibi bintu kuki uri kwima abanyarwanda makuru. Erega iyo umuntu yagutse mu byishimo, burya aranabivuga. Twese turabyishimira nyine. Yasanze nkoramo yasanze ndi umukozi gusa ndi on the top mu bakozi nsanga n'umusore ufite impano ndabato welcome nkuko nasanze Padiri nawe ari umusaza ufite impano ndabato muze dukorane byarashimishije cyane ko nasanze bose ari abantu bafite courage mu muziki kabisa ubu urareba ukabona mu myaka icumi tugiye kureba Double N tukareba MPC Padiri ndetse na Rich Malik mu myaka icumi muri ibona hehe mu myaka icumi byanze bikunze tuzaba dufite icyo bita future imeze neza ihagaze neza ni ukuvuga niba dutangiye ubu ngubu ngira video mwayibonye ni video nziza cyane audio ni audio nziza cyane message nziza cyane mu nta n'umwaka urashira dutangiranye dukoze bino bintu njye n'aba bagabo nta n'ameza ngashize umuvuduko dufite ni umuvuduko mwiza cyane muri iyo myaka rero ahubwo ni imyaka nk'ibiri tuzaba duhagaze neza icumi ni myinshi icumi ni myinshi icumi muzatwara BET Awards niba nta mwaka urazamo tukaba tubona ibikorwa birimo ariko njye nkeka ko byose ari ubushobozi n'ubushake ahanini ufite ubushake bwinshi ubushake n'ubushobozi biba byoroshye cyane reka twigire kwa Padiri iri tsinda mumaze gukorana ibihangano bingahe tumaze gukorana ibihangano byinshi ariko izagiye hanze ni video eshatu harimo rwatubyaye akabamo turashimira indirimbo gushimira ingabo zacu ingabo za RDF twayikoze ku munsi wo kwibohora kado twakoreye ingabo ariko dusa nk'abavugira abanyarwanda bose kuko abanyarwanda bose turashimira iby'ingabo zatugejejeho n'umugaba mukuru w'ikirenga niwe perezida wacu Paul Kagame tubashimira ibyo batugejeje ku munsi wo kwibohora niyo mpamvu twakoze icyo gihangano indi rero ni iyitwa ibihe bibi ibihe bibi twashatse kuvuga kuri korona ariko ntitwavuga korona nk'uko mu izina ritwayishyiramo kuko ibihe bibi ushobora kuba uburwayi ubukene se kwigunga depression ibyo ni ibihe bibi twanga gupreciza izina ariko ubundi igitekerezo cyavuye kuri korona noneho hasa nk'hazamo urwenya ibihe bibi bituma tutajya kuri muri bare gufata akantu kurya akazinga rusi mu kubyina kwishima nicyo twavuzeho ku bihe bibi
nizo ndirimbe eshatu rero tumaze gushyira hanze ariko dufite n'izindi nyinshi twitegure ibintu bikorwa bishyashya nyine mujye gusohora rwose reka tubanze tureba kandika ririmbo na padiri arimo turareba duhitiremo ibihe bibi cyangwa